bamuzanira abana bato ngo bakoreho, abigishwa barabacyaha. Ariko Yesu abibonye ararakara, arababwira ati, mureke abana bato bansange, ntimubabuze, kuko abameze batyo ubwami bw'Imana ari ubwabo. Ndababwira ukuri yuko utemera ubwami bw'Imana nk'umwana muto atazabwinjiramo na hato. Arabakikira, abaha umugisha, abarambitseho ibiganza. Mariko igice cya cumi, umurongo wa cumi na gatandatu, umurongo wa cumi na gatatu kugera cumi na gatandatu. Dusenge. Mana nziza, Mana ikomeye, turagushimye cyane, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Tugushimye ko uduhaye umwanya wo kongera kureba ijambo ryawe. Dusabye Umwuka Wera ngo azabane natwe, atubashije kurushaho gusobanukirwa n'icyo twifuzaho. Dusaba imbaraga y'Umwuka w'Imana ngo ibane natwe kandi dukomeze, tubashije kurushaho kwiringira. Nibyo dusabye mu izina ryawe Yesu. Amen. Tugarutse muri wa mwanya mwiza wo kugira ngo twige ibyigisho byacu twiga buri munsi. Uyu mwanya rero ndagira ngo ndatinze tujye ku cyigisho cy'uyu munsi ku itariki 19 Kanama. Yesu n'abana. Yesu n'abana. Amagambo tumaze gusoma aboneka muri Mariko ya 10:13 ya 16. Hari ikibazo dutangirana na kino cyigisho kitubwira ngo Yesu yakoreye iki abamuzaniye abana ngo abakoreho. Yesu yarabakiriye, abaha umugisha, ndetse agaragaza n'abatanga icyigisho ko udashobora kumera nk'umwana muto, adashobora kwinjira mu bwami bw'Imana na hato. Ngira ngo ahangaha rero hararushaho kutwereka neza agaciro Yesu yahaye abana muri kiriya gihe. Amagambo y'umwanditsi yanditse muri kino cyigisho aravuga ngo mu gihe abana bari bakenewe mu gihe cya kera, cyane cyane abana b'abahungu, nk'uko umuco w'icyo gihe wari uteye, kubyara no kurera abana ntabwo ari umurimo woroshye. Ngira ngo n'ubu ntabwo kubyara no kurera ari ikintu cyoroshye, kuko bisaba ubwitange n'imbaraga nyinshi kugira ngo ubashe kubyara kandi ubashe kurera. Kuba nta buvuzi bugezweho bwariho muri icyo gihe, ingorane mu kubyara abana ku babyeyi b'abagore no kwitabwaho kw'impinja zikivuka, abana bato n'ibitambambuga zari nyinshi. Mu mico myinshi n'ubuvuzi bwa gakondo hari uburyo bwakoreshwa kugira ngo abo bantu b'abanyantege nke barengerwe, kugira ngo abatabifuriza ibyiza bakumirwe, kugira ngo batabahitana. Nubwo abana bari bakenewe, bari bafite agaciro gake muri rusange, ndetse agaciro kabo kari ku rugero rumwe n'ubwo bacakara. Turebye amagambo aboneka mu Bagalatiya igice cya 4 ku murongo wa mbere n'uwa kabiri. Reka tuhasome Abagalatiya igice cya 4 umurongo wa mbere ndetse n'uwa kabiri, turahasoma kugira ngo tubashe kuhasobanukirwa. Ariko ndavuga yuko umuragwa yakiri umwana atagira icyo atandukanaho n'imbata, nubwo yaba ari nyiri ibintu byose, ahubwo ategekwa n'abamurera n'ibisonga kugeza igihe cyategetswe na se. Rero iri somo riratwereka neza neza cyane ko abana batoya bari bafite uko bafatwa, bari nk'abacakara, bari nk'abacakara, nk'uko n'ubundi Pawulo yongeye kubivuga agaragaza neza yuko baba ari nk'imbata, nk'aho ari abacakara. Ntabwo rero abana muri kiriya gihe babaga bafite agaciro. Mu gihe cy'ingoma y'Abagiriki n'Abaroma, abatari bakenewe baricwaga cyangwa se bakajugunywa mu nzuzi ari bazima. Abana b'abahungu bari bafite agaciro karenze akabana b'abakobwa, ku buryo rimwe na rimwe abakobwa bateranirwa ntibitabweho kugeza bapfuye. Rimwe na rimwe ababaga bakeneye abana bo kurera ngo bazabagurishe bakuze nk'inkorera gahato, bazaga kubakura aho babaga baraciriwe. Aha rero ni ikigaragaza ko mu gihe cya Yesu abana bari bafite agaciro gake cyane, gake cyane cyane. Aha rero niho hagaragarira Yesu uburyo atandukanye n'abandi. Abigishwa basaga n'abatumva inyigisho ya Yesu yo muri Mariko igice cya 9 ivuga ibyerekeranye n'abazaragwa ubwami bw'Imana ko bagomba kuba bameze nk'abana bato. Ngira ngo iyo dusomye muri Mariko igice cya 9:33,
Turageza ku murongo murongo wa 33, tugeze ku murongo wa 37. Turahabona neza uko abigishwa nabo batabyumvaga, bumvaga yuko ibyo Yesu arimo ababwira mu by'ukuri ari ibintu bidafututse, ari ibintu biterekeranye. Aha cyari ikibazo gikomeye cyane. Aha hatugaragariza neza yuko Yesu yabahaye ko kugira ngo abantu bagombye kubona ubwami bw'Imana bagomba kumera nk'abana bato, bagomba kumera nk'abana batoya, ndetse anagerageza kubereka neza ko aba bana batoya nabo nibadahinduka ngo bamere nk'abo, hehe no kubona ubwami bw'Imana. Ngira ngo rero nicyo kibazo cyari kirahanga. Mariko igice cya 9 murongo wa 33 kugera 37, reka tuhasome twumve uko bavuga. Bagera i Kaperinawumu, yinjiye mu nzu arabaza ati, icyo mwahoze mugira impaka tukiri mu nzira ni iki? Baramwihorera kuko mu nzira bahoze bajya impaka z'umukuru wabo uwo ari we. Aricara ahamagara abo 12 arabwira ati, umuntu ushaka kuba uw'imbere n'ab'inyuma ya bose ndetse abe umugaragu wa bose. Azana umwana muto amuhagarika hagati yabo aramukikira arabwira ati, wemera umwe mu bana bato nk'uyu mu izina ryanjye, ninjye aba yemeye, kandi unyemera si njye yemera gusa, ahubwo aba yemeye n'uwantu. Ha, bigaragaza rero ko inyigisho ya Yesu yari ifite ikintu ibashe gusobanura cyane ku buzima bw'abana, ku buzima bw'abana, ku buzima bw'abantu bari bo muri kiriya gihe. Ko Yesu yaberetse yuko nubwo bawuranaga kugira ngo babonemo waba mukuru, ariko abwiye ko ushaka kuba mukuru agomba kuba nk'umugaragu, ndetse atanga urugero rw'umwana muto kuko yarazi kuko abana bakuko abana batoya batahabwaga agaciro muri kiriya gihe, bafatwa nk'abantu bari aho ngaho. Yewe ntabwo ari hariya, ndetse n'ubu ngubu hari abantu bareba abana umwana ukamufata nk'umuntu uciriritse, ariko uburyo umwana ntabwo ari umuntu uciriritse. Ku rwego rwe umwana burya afite ikintu avuze, afite ikintu asobanuye, kandi umwana abana baba beza, burya abana baba beza kuko mu bintu byose burya umwana arushaho kugendana nyine nuko ateye, ntabwo ahisha, nta buryarya. Abana burya bakugaragariza uko bari. Aha rero niyo mpamvu bacyashye bazaniye Yesu abana ngo bahe umugisha. Abigishwa bacyashye abantu bari bazaniye Yesu abana ngo bahe umugisha, ahari batekereza ko atagombye guta igihe cye yita ku bantu nk'abo bisuzugo. Bo urumva babijyananaga nuko babagabanyije, ntabwo bari bari mukuri. Ibyo byarakaje Yesu, bucya abana bagaragaza yuko nta gaciro bafite. Ibi byarakaje Yesu cyane. Mu butumwa bwanditswe na Mariko hose hagaragara ahantu henshi Yesu yagiye arakazwa n'imyitwarire itari myiza ku bintu runaka, hamwe hamubabaje cyane, akaba ari igihe abana babuzwaga kuza aho ari, kugeza ubwabwiye ati, nimubareke, nimubabuze, nako mubareke baze basange, kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwo bameze bari. Yesu yavuze ashimikiriye rwose ko abigishwa batagomba gukumira abana bashaka kumusanga. Kubera iki yavuze iki ngiki? Kubera ko ubwami bw'Imana nabo ari ubwabo, kandi ko abameze nk'abana bato mu kwizera Imana aribo bazaragwa ubwami bw'Imana. Ntiwemerere imico yawe idasa n'iya Kristo igaragara kuko itagaragaza Yesu. Ntiwemerere imico yawe idasa n'iya Kristo igaragara kuko itagaragaza Yesu. Ngira ngo ni amagambo ari muri quotation cyangwa se asabwa ko tubanza gutekerezaho cyane. Ntabwo twemererwa imico yacu idasa nk'iya Kristo kwigaragara kuko ntabwo ibundi bigaragaza Yesu. Wibera abana bato intaza zo kutagera kuri we kubera imico yawe mibi yuzuwe n'umushiha no kuvuga nabi. Ntuzigere na rimwe ubakangisha ko ijuru utarimo ritazababera ahantu ho kwishimira kuba. Ahangaha ni ikintu gikomeye cyane. Imico yacu idasa n'iya Kristo ntabwo igomba kugaragara. Ntabwo tugomba kubera abana bacu batoya intaza. Ntabwo tugomba kubabera imico yacu mibi yuzuwemo n'umushiha, usanga abantu bashihagurana cyangwa bakora ibintu bitandukanye cyangwa kuvuga nabi. Kwikwigira dukangisha abana ko ijuru tutarimo ritazababera ahantu ho kwishimira kuba. Ntukavuge ko iyobokamana ari ikintu abantu batakumva cyangwa ko batemerewe kwakira Kristo mu gihe bakiri bato.
tukabaha amakuru atariyo ugaragaza ko gushaka ubwami bw'Imana nta munezero ubamo kandi ko kugira ngo basange umukiza ari ukwigomwa ibintu byose bishobora kubazanira umunezero. Aha rero naho kwitaho cyane. Aya amagambo aboneka mu gitabo cyarengera ubuzima kuri page 43 ndetse na page 44. Ngira ngo aha haraduha kongera gutekereza cyane uko dufata abana ndetse n'urugero tubaha. Tuzigira na nimwe tubakangisha ku ijuru turimo tuzabera ahantu ho kwishimira. Kugira ngo twumve yuko kinzi niba iyi intero yumvikana neza ariko reka tuyumvishe tuyumvikanishe muri ubu buryo. Uko tubayeho dushihagurana cyangwa se dushihura abana tubabwira nabi kandi batubona wenda turi mu nzira igana mu ijuru dushaka kuzajya mu ijuru. Bo bashaka gutekereza yuko iyo mico dufite hano ku isi kandi duharanira kujya mu ijuru ari nako no mu ijuru hazaba hameze. Ibyo byatuma abana badakunda ijuru. Byatuma abana badakumbura ijuru, badakenera kuribamo bitewe nuko twebwe ababarangira kujya mu iryo juru duteye nabi. Tukaba amakuru atariyo agaragaza ko gushaka ubwami bw'Imana nta munezero ubamo kandi ko kugira ngo basange umukiza ari ukwigomwa ibintu byose bishobora kubazanira umunezero. Ntabwo ari byo, ntabwo ari byo. Ahubwo hano tuzirikane iki ngiki, tuzirikane yuko dufite uruhare rukomeye cyane ukwereka abana ko bakeneye umukiza, bakeneye ijuru kandi ibyo bikaba ubuzima bwabo bwa buri munsi. Mu gihe rero tugiye gusaba kino cyigisho, kibazo kirabaza ngo ni mu buhe buryo bwiza wagaragaza Yesu mu bana bose bakuzengurutse ikigero cyose baba barimo. Ni ikibazo. Hari uburyo bwiza wagaragaza Yesu mu bana bose bakuzengurutse ikigero cyose baba barimo. Uburyo batubwiye ni bwa bundi ntabwo twemereye kugaragaza imico idasaniya Yesu. Ngabo rero tugaragaza imbere y'abana kuko nyine ntigaragaza Yesu. Ahubwo dukeneye kugaragaza imico igaragaza Yesu. Reka rero dusoze dusaba kongera gutekereza cyane natwe uko dufata abana. Nakunze kujya mbibona nawe kandi mujya mubibona ugasanga insengero akenshi n'iza abantu bakuru. Yewe n'imyanya ni y'abantu bakuru. Muzarebe niyo imbere usengero rubaye rutoya usanga abana babashyize ku misambi. Why? Kubera iki? Kubera ko hari agaciro tubaha. Niba ari abagomba guhaguruzwa ba mbere aba ari abana. Kandi abo bana nabo bakeneye kumva ijambo ry'Imana. Bakeneye kumva indirimbo ndeba kumva n'umubwiriza uri bubwirize. Bakeneye kumva ijambo ry'Imana kugira ngo bibashe kubafasha mu mibereho yabo. Hari ibintu byinshi dukeneye kwiga cyane. Hari abana byeyi benshi bakunda kubona abana bakeneye nko kubatizwa ati no ntabwo urageze igihe cyo kubatizwa. Oya, afite impamvu itumye ashaka kubatizwa nuko ari kumva ijwi ry'Umukiza rimubwira ngo batizwa. Reka rero tuzirikane duha agaciro abana bacu kandi tubashe kubaho imibereho nk'iyo Kristo yabagaho. Yatumye abana baza bamusanga, natwe tugira uwo mwanya wo gusa kugerageza kubana n'abana bacu, kugerageza kubana nabo ndetse tubereka Kristo kuko ari we rugero rw'ibanze cyangwa se ari we banze ryo kwizera, ari we wo kwishingikirwa. Reka rero mbasabe kandi mbasabire kugira ngo turusheho kuzirikana neza inyigisho ya Yesu muri kira gihe kandi tugire umumaro. Nibyo nsaba sabira buri wese mu izina rya Yesu. Reka dusenge. Mana nziza, Mana ikomeye, turagushimye cyane. Tugushimye kuduha umwanya wo kongera kureba ikigisho cyiza cy'ingenzi kiduha neza inkomoko y'uko abana tugomba kubafata. Mu gihe cya mbere biragaragara ko nta gaciro bahabwaga, nyamara baraje kukabaha. N'uyu mwanya turagusabye kugira ngo udufashe kugira ngo mu mitima yacu turangwe nk'abakunda abana kandi tubereke yuko bakunzwe kandi ko nabo bafite uruhare rwo kuba mu bwami bw'Imana. Ibyo rero ntitukabyishoboza nk'uko bera bitubashishe mu izina rya Yesu. Amen. Murakoze rero kubana natwe muri kino cyigisho. Tubararikira gukomeza gukurikirana. Niba utarakora subscribe ukayikora ndetse ikigisho cyakunejeje cyangwa wagize ikibazo ucyandika ahagenewe kwandika kugira ngo tuyiganireho, ndetse ukaba watsangiza n'abandi ibyigisho kugira ngo twese bidufashe mu rugendo turimo rugana mu ijuru. Uwiteka rirakomeze kubaha umugisha.
abarebe neza kandi abaha amahoro. Tubifurije kubana n'Imana mu bihe byanyu byose.